Muntu uze hano, niba ushaka impano, uretse nkwereke batagira ngo aya mafaranga si mazima. Buretse se gato, buretse gato, mwegereye, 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 buretse gato, mwamuretse. Iki kiganiro. Buretse, buretse gato, aya mafaranga ni umugisha. Buretse. Ndashaka uha abanyamakuru n'abakameramani. Buretse se gato. Abanyamakuru n'abakameramani nibo ushaka. Mwemeretse. Aya mafaranga yose aba asengeye ku isi, wa mugabo we, nta None se kintu ko uhaye. wampaye impano ukaba uyitanze? Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, Wize. gatandatu, Oya, karindwi, mpaye impano akaba umunani, ayitanze. icyenda, 10, rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, akira. Kamera. Abantu bakeneye impano, umuntu ukeneye impano niwe mwitoze, umuntu ukeneye impano. Uretse muri amafaranga mani se. Umva, buretse nkwereke wa mafaranga ngiye kuguha, buretse nkwereke amafaranga ngiye kuguha aba afite icyo asobanuye. Amafaranga agiye kugwa afite icyo asobanuye. Afite icyo asobanuye. Uri kuyareba yo si mashya, yabitse ukwayo, yabitse ukwayo, uyamarane iminsi 5, uyamarane iminsi 5. Umva se mbabwire, njyewe ntabwo ndi Yesu, nitwa impano y'Imana, Impano y'Imana. Impano y'Imana. Impano y'Imana, ko wari wampaye, yambaye yose ngo njye wayambaye ngo njye kwishyura ideni. Umva, ko wambaye ngo njye kwishyura ideni, ukampaye aya ngaya yonyine. Aya nganza yakubaze, aya nganza yakubaze, aya nganza yakubaze, n'umugisha. Umva se. N'umugisha. Sikia, imodoka yakoze accident wayibonye? Ndi kubona ari ibibazo gusa, njyewe ndigendeye. Aya mafaranga yose aba asengeye ku isi, wa mugabo we, nta None se kintu ko uhaye. wampaye impano ukaba uyitanze? Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, Wize. gatandatu, Oya, karindwi, mpaye impano akaba umunani, ayitanze. icyenda, 10, rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, akira. Nyine mwitegereze, muzasesengure ibyo mwabonye. Gatatu, kane, gatanu, Wampaye gatandatu, impano, karindwi, none umunani, urimo icyenda, urayatanga. 10. Akira, njye ni imigisha n'undi uyashaka. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Wowe bari amafaranga mba ndi kuguha, buretse gato witonde, ntagire ucokoza n'amafaranga, njyewe byose ndabyihorera. Buretse, mwitonde, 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 mwemukiye, mwemukiye.